Ese birashoboka ko umuntu wigisha indangagaciro hari ubangamira amategeko? Ni inkuru ikomeje kuvugisha benshi mu karere ka Huye, aho umwarimu wo mu ishuri ribanza yamaze gutabwa muri yombi akekwaho kwiba akoresheje ikoranabuhanga. Muri iyi video turasesengura uko byagenze, uburyo yakoresheje cy'amategeko abivugaho ndetse n'ingaruka bifite ku mwarimu n'umuryango nyarwanda muri rusange. Komeza urebe iyi video kugeza ku musozo kugira ngo wumve neza iyi nkuru irimo amanyanga cyane. Ibi byabereye mu karere ka Nyanza, aho kuri sitasiyo ya polisi ya Busasamana hafungiye umwarimu wigisha mu mashuri abanza ukekwaho icyaha cy'ubujura bukoresheje ikoranabuhanga. Amakuru avuga ko uyu mwarimu yakoresheje telefone ya mugenzi we nawe usanzwe hari umwarimu kuri icyo kigo, ariko kubera ko yari azi ijambo ry'ibanga abasha kuyinjiramo nta nkomyi, ubundi agera kuri banki. Nyuma yo kubona uburenganzira kuri iyo telefoni, uyu mwarimu yahise yaka inguzanyo ingana n'ibihumbi 70 by'amafaranga y'u Rwanda ku kigo cy'imari cy'umwarimu Sako. Igitangaje ni uko aya mafaranga atayagumanye kuko yahise ayohereza bagenzi be bakorera mu karere ka Huye, hanyuma nabo barayamusubiza bayanyujije kuri telefoni ye bwite. Ibi bikaba bigaragaza uburyo bwateguwe neza bwo guhisha ibimenyetso, ariko bikarangira bimenyekanye kuko inzego z'umutekano zahise zitabarira hafi. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CP Kamanzi Hasani yemeje aya makuru avuga ko ukekwaho iki cyaha yamaze gutabwa muri yombi, ndetse iperereza rikaba rikomeje kugira ngo hamenyekane niba hari n'abandi babyihishe inyuma bafatanyije iki cyaha. Iki ni ikibazo kigaragaza ikibazo gikomeye cyane cy'umutekano w'amakuru yawe, cyane cyane ku bijyanye no gukoresha telefoni. Ugomba kuba uzi password yawe kandi nta wundi muntu muyisangiye. Niyo mpamvu tugomba gukuramo amasomo akomeye niba wabikoraga. Icyambere nuko kirazira kikazirizwa kubwira password buri muntu uwo ari we wese, cyangwa se password yawe ukayandika ahabonetse hose, kuko uba uri gushyira amakuru yawe mu kaga, harimo na banki yawe. Icya kabiri nuko uburyo bwifashishijwe muri ubu bujura bwerekana ko ikoranabuhanga rishobora gukoreshwa nabi, cyane cyane ridafite password cyangwa se uburinzi buhagije. Icya gatatu biragaragaza ko hari abantu bashobora kuba baragize uruhare muri iki gikorwa, cyane cyane abari mu karere ka Huye bohererejwe amafaranga bakaza kuyamusubiza. Ibi bishobora gutuma rero iperereza ryaguka rikagera no kuri abo bantu, kuko amategeko ahana cyane cyane ababigizemo uruhare bakora ibyaha. Mu mategeko y'u Rwanda ubujura bukoresheje ikoranabuhanga bufatwa nk'icyaha gikomeye cyane. Iyo umuntu ahamwe n'icyaha nk'iki ashobora guhanishwa igifungo ndetse n'izahabu y'amafaranga bitewe n'uburemere bw'icyaha yakoze. Ku mwarimu rero ibi bishobora kumutakariza icyizere, cyane cyane guhomba akazi ke, ndetse no gutesha agaciro umwuga w'ubwarimu, ndetse no gutakaza icyizere ku banyeshuri bari bamufitiye ndetse n'ababyeyi. Urwego rw'igihugu rero ibi bishobora gutuma abantu barushaho kwitwararika mu gukoresha ikoranabuhanga, cyane cyane mu by'imari. Iyi ni inkuru yidusigiye isomo rikomeye. Ntugafate password yawe ngo uyisangize umuhisi n'umugenzi. Koresha uburyo bwo kurinda amakuru yawe bwihariye. Irinde gukoresha telefoni z'abandi mu bikorwa by'imari, kandi cyane cyane wirinde gukoresha ikoranabuhanga mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ikoranabuhanga ni ingirakamaro, ariko rishobora kuba ikibazo gikomeye iyo rikoreshejwe nabi. Wowe bitekerezaho iki kuri iyi nkuru? Ese wumva hari amakosa y'umuntu ku giti cye, cyangwa hari ikibazo cy'umutekano w'ikoranabuhanga gikwiye gukosorwa? Handika igitekerezo cyawe hasi muri komanteri. Ntiwibagirwe gukanda like, subscribe ngo wibagirwe no gusangiza abandi iyi video, kandi wakoze cyane kuba ufashe umwanya wawe ukumva aya makuru. Rero kirazira nizere ko hari icyo ukuyemo. Bienvenue kwizera niko nitwa Initoza TV, mukanya ndakubwira andi makuru.